ntarabura arifuza numvaga yenda ubuzima bwo kubaho nikurira abagabo nta kibazo mfite umusheri umwe numva nta kibazo ariko aho muburiye no gukura byarananiye. Uramureba uramuzi bamwibuka nawe se uyu nguyu nta n'umwe wibuka uko mwana uyu se we uyu uramuzi uyu se noneho hari umukobwa nkeka ko ari we Buburi yiganye na Elivi. uramuzi se? ariko atuye Cyangugu. oya ntacyo ubwo urangenera aya taxi voiture hoteli hajya kumureba. oya witinda ahubwo mbwira nangahe kugira ngo byihute mbese amafaranga si ikibazo ni ukugira ngo umbonere uwo muntu. Annick. Annick. Biteze? Ni byiza, amakuru. Sava. Umeze ute? Ni sawa sha. No si. Biranunguye kukubona, thank you. Nese uri kugenda? Umbonye uteze? Nzamuka namumanuka. Okay. Mwana mwiza ugiye gushora. Rifeke. Amakuru. Ni neza ugiye he? Uvuye. Ntuye cyangwa mu rugo. Chiko? Nisha nanyera umwana nje kure hano wasanga muraturanye. Na mfite wanjye utuye hano hepfo. None se? Ugiye gushora. Wapisha. Verega nta nubwo nzi n'ahantu atuye. Shuwa? Ni hepfo kangu cyamagana na kane. Ushanzaga kumusana ngo nari mbizi kandi ashaka kuzamusura ariko bwandaga kumusura. Cyane kuri zazi. Ngo nzaguhamagara ubiri gupangu neza. Magana na kane. Oh wow, thank you. Sawa reka ngiye nanakerewe. Sawa akazi keza. Ese muvandimwe usaguma mu gahinda kawe kugeza ryari? Sinzi niba Elivi yarangiza cyangwa ari ikindi kibazo yagize kandi kumukuramo byarananiye. Reka Elivi ndamukunda. Hanyuma Alex ntabwo mukunda cyane. Gerageza kumwishyiramo ariko byaranze. Gusa ariko urugendo ruzaba hagati yabo bombi wahitamo nde? hagati ya Elivi se na Alex? Yego. Cyane icyo kibazo kirakomeye cyane pe. Sinzi ko nakindi gusubiza none. Ntarabura Elivi numvaga yenda ubuzima bwo kubaho nikurira abagabo nta kibazo mfite umusheri umwe numva nta kibazo ariko aho muburiye no gukura byarananiye mbega ntabwo bimeze neza. uramureba uramuzi bamwibuka nawe se uyu nguyu nta n'umwe wibuka uko mwana
uyu se we uyu uramuzi uyu se uramuzi ariko komanda ndetse mbanze njye kureba uwo ari we ndaje sibyo ni karibu murakoze. ubu uramuzi uyu ko umureba ahangaha ibintu byose yarabyibagiwe nta kintu na kimwe akibuka gusa tubwira ko abonye buburi mbese ahari byagenda bizi buri gihe mbese uwo buburi ahora avuga abashije kumubona ntekereza ko byamufasha. uwo buburi ni nde? Buburi nyine muganga yambwiye ko uwo buburi ahora avuga ari sheri we. Yambwiye ko ari sheri we, ambwira ko tubashije kugira amahirwe tukabona uwo buburi akaza akamwegera akagerageza akamuganiriza akagerageza bakajya batemberana aho bajyaga batemberana bakinira, agerageza mbese kumukorera twa tuntu tumwibutsa ko yuko yari sheri we. Muganga yambwiye ko bishoboka ko ubwonko bwe bwatangira kongera kugenda bwibuka, ariko bitewe n'uwo buburi agenda amufasha buhoro buhoro. Urumva rero birasaba ngo nyine buburi mubone yaze amube hafi, amwiteho, amuganirize, mbese amufashe buri kimwe cyose kugira ngo abashe kongera kwibuka. Erive, ushaka bubure? Mama, gusa uzakura he uwo muntu ngo witwa bubure? Shasa ndabizi, ibyo ni Imana gusa ibizi. Uwagufasha gushaka uwo bubure wamuhemba? Yabagize neza, yabagize neza. Nicyo yansaba cyose ntagikora. Niyo yambwira kumwoza ibirenge ntakwemera nkabimwoza, ariko byibura akamfashiriza umwana wanjye. Noneho hari umukobwa nkeka ko ari we bubure yiganye na Erive. Uramuzi se? Ariko atuye Cyangugu. Oya ntacyo. Urangenera aya taxi voiture, hoteli, hajya kumureba. Oya witinda ahubwo mbwira nangahe kugira ngo byihute, mbese amafaranga si ikibazo, ikibazo ni ukugira ngo umbonere uwo muntu. Byafata nk'amafaranga 500. 500 yonyine? Nzajyayo, nzajyayo ndabikwemereye, ndakeka niwe, ndako sinshidikanya niwe kabisa. Oya nzamunzanira rwose. Okay, nje kumureba umurwayi, ubwo noneho ngiye tuzajya kuvugana. Urakoze cyane rwose, nizera ko uzabinkorera neza. Yego. Urakoze. Bye. Umuhanda mwiza. Urakoze mama. Ndashaka ko bajya kukuzanira buburi, sibyo? Nizera ko bizagenda neza. Wow. Nada nanjye. Nasome bimaze kumenya.
Shiri nawe soma mushira. Umuwala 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 umuwala. Hey guys, tumeze gute? Tumeze neza. Ntabwo mushobora kumva ukuntu kwanza amakuru yanjye aragurwa. Mubanze mu makantu ko kunywa babwire amakuru. Siko tubona wabwanutse wabaye cyo. Ndakubwiza ukuri. Bazi amakuru ko ubundi babwire amakuru muzi ibintu. Se umweza yose umweza ngahe? Muri amakuru ko kunywa cyangwa mfite amakuru agurishwa. Reka bakore umfe. Usako rwawe rwatuma umuntu ajya reka nkakuzana shirigiza hirya gatoya. Uratanga kuri phone nka mituweli. Umpa se kayagurisha reka musanire maze izo nkuru ziba ziduka. Umuwara umuwara Gurisha amakuru umuwara umuwara umuwara. Waretse gusa kusaba. Reka mwana wabuze. We. Kumeje kwa ukinzo. Umuwara Kirabakira. umuwara Reka nagushyira makakino none bari kubimeza. umuwara. Hano umucanga. Kumupimya ubugire bwo. Kandi ntabwo rekera. Ubu twavugana sasa. Okay, d'accord. Amakuru yanjye murashaka cyangwa Nyine njyewe mve ndashaka umbwire shiri reka tubwire mbwira njyewe. d'accord. Njye afite amatsiko mbwira. Sasa ubu mumbona hano sindira amafaranga Wanasinze. 500 kwisa imwe umva ninjije amafaranga 100. Uteze. Gute muraho muricanga ndi gutsinda amafaranga muzi gitanga amafaranga natsindiye ndakesha mwebwe. Turayakesha bane. Yakwibye. Kana saka bani muziranye. Nakabande kasinze kare. Ntukatazinye. Okay, shiri. Isere yuko turanyura muri supermarket. Tukagura ikintu tugura, turashira umurwayi. Okay. Ajya gundi cyo nkunda rero abafasha nicyo. Umutekereza twe tutatekereza nko guca ku supermarket ubona bitekereza. Njya gukora iki? Ariko rero nawe. Ubundi rero. Niyo mpamvu nyine birivuga ko muri iki? Abafasha. Muri imbavu, urwango rubavu. Ubu ndagenda ufite uravuga igice? Uruzuye. Ariko ari afite agatekerezo. Numva twavana ibintu mu nzira shiri. Tukavana ibintu mu nzira gute? Tugakurikiza amategeko y'abashakanye. Kaza tukabana pana. Byuka shiri umeze gutaha bya byiza
mbyutse nkagufata sheri. waramutse usise ndabyumva ni byiza ariko twaba twihuse cyane twareka tubabayiratseho gatoya twihuse twaba twihuse pe twaburetseho gatoya kugira ngo urabona ari ikintu byaba ari vuba Sorry gato maze niteye papa. nta kibazo. Hello papa. Hey. Iminota 30. Nta mahoro se? Okay. Aya nta kibazo ndaje. Okay. Oya ndaje ntabwo iminota ishira ntarakugeraho. Sorry. Aramamagaye. Mbere y'iminota 30. Sinzi. Ahubwo reka ngende mpindura imyenda nirukanke murebe nuko ikintu ambwira. Noneho gahunda yo kujya gusura umurwayi wirahise isubikwa. Ntugire ikibazo. Kamaze n'uko icyo papa ambwira ndaza kwe. Nese ubu twajyana. Nta kibazo ntabwo nakwirwa nkurushye. Ako kwa mungane ntabwo ari ngombwa ko tujyana. Ntabwo natangira. Kuko wasanga papa sanga wenda n'ibintu. Afite ikintu yenda nk'akantu kwibanga ashaka kukubwira ntabwo ari ngombwa ko tujyana. Nshaka no kukumbazaho. Noneho ubwo tuzadusura umurwayi reka ngende nta kibazo ndakuvugisha nizayo. Wowe ugiye kwita usubira inyuma none? Oya ngiye kwanza nce mu rugo nambara ibintu imyenda byiza. Okay. Ngiye nigende se. Ngiye kwita. Nta kibazo. Sawa. Turasubira. Sawa sheri. Sawa. Papa!